bakase gutya baramanura ibi bintu byose byo munda igifu amara babikuyemo n'umutima bamutemye hano ku ijosi ijosi rishaka kugwa imbere bishoje baramwambuye ubusa bamutuye muri toyi yambaye ubusa uko yavutse imufunga ngwa rya leta mwimufunga ngwa gaburira umwana ari muri gereza afunga arere nazi mu mushyira hariya mu muraseye Nyakwigendera Nsanzimana ni umusore wari usanzwe atuye mu karere ka Kayonza mu murenge wa Rukara mu kagari ka Rukara nyuma yo kumwica ngo bimwe mu bice by'umubiri we babijugunye mu musarano umwe ibindi babijugunya mu wundi bamwe mu baturage bagashyira mu majwi uwitwa Diane bavuga ko ngo uyu musore yari asanzwe azakarara mu rugo iwe akaba ariyo mpamvu bamushinza kuba yaragize uruhare mu kumwica dore ko bavuga ko na bimwe mu bimenyetso babonye by'amaraso byaturukaga mu nzu uyu mudamu yari asanzwe acumbitsemo muri uru rugo bikagera mu bwiherero twaraje rero turareba nitabaje undi musore wari uri hariya antizitoroshe rwose mu byukuri nka saa 12 muri amasaha 12 rero waruciyeho abibonye arampamagara naraje tubirebye ntiyitoroshi naragiye koko murika muri toye jye ubwanjye nari ndi kumwe n'abantu nka babiri uwo mukecuru ntiyaranahari nitwe twamubwiye ngo hano twagize ikibazo nawe ntiyarahari yari yagiye gukamisha bishoje rero muritse mbona amaguru ibirenge by'umuntu biri gutya ku gikuta cyawe se nibwo twatatse mpamagara mudugudu kuri telefone ntiyayifata ngo ntiyaranahari ariko yari caginze muhamagaye mubuze nitabaje umwana utekera abanyeshuri hano haruguru ndamubwira nti ndusha kuko yari afite igare ndusha amaguru wihuta umbwirire mudugudu ako kanya mudugudu nawe haraho yaraciye umuturage wundi ahita amubwira ati ariko hano hantu hari ikibazo koko yarahageze nawe ati ritoroshi arebye mabona n'umuntu ngo kwa makuru ko twayabonye duhita duhamagara mu nzindi nzego zidusumbye yarinda uwo muhungu yari umushuti w'uyu mugore ariko nawe nindayaye umwe nta mugabo yarafite undi nta mugore yarafite bamwe mu baturage babashije kubona umurambo wa nyakwigendera n'amaso yabo ubwo bari bamaze kukura mu bwiherero bavuga ko ngo bamwishe urw'agashinyaguro bari babivanyemo nta kintu cyo munda kirimo ari wenyine gusa ariko utamenya n'umuntu wari usibye abari bamuzi nje ntunari muzi neza ariko ibyo munda bitamurimo ibi byose bari babikase babikuyemo twabibonye pe n'imipanga yamwicishije n'ibyo yamubagishije byose yari umuhungu mwiza ngana nawe w'imyaka 27 ibigango mwiza uko bamwishe bakase gutya baramanura ibi bintu byose byo munda igifu amara babikuyemo n'umutima bamutemye hano ku ijosi rishaka kugwa imbere bishoje baramwambuye ubusa bamutuye muri toyi yambaye ubusa uko yavutse ngurwo rupfu nabonye uwakoze ubu bwicanye abaturage bavuga ko ari ndengakamere bavuga ko biramutse bimuhamye nta kindi gihano bamusabira uretse ngo kuba yakurwa mu baturage kereka iyo bamutuzanira hano bakamutera amabuye agapfa bamutuzaniye hano byadufasha none rero uwo mwana w'umuhungu ese ubwo twamuhorera ngo iki kereka bamutuzaniye buri muntu afate urutoki undi afate ijosi ubundi bakamutanya gusa nta kindi twamusabira mwamuboya nimumuzanyira abaturage bo muri Rukara duteranire hariya mu murase yaduhemukiye na buri muntu wese ubibonye ushaka kugira n'ababibone yaduhemukiye yatwiciye umwana twakundaga w'ingeso nziza yego iyo myaka yaragezemo niba yari yarafite ubushyuhe akaza gusambana ntabwo byari ngombwa ngo amwice benshi barabikora ntabwo utarabona umugore nubura gushyuha ariko yatwiciye umwana yaduhemukije igihano cyo ukuntu yamwishe igihano nuko bamunaje ariho twaruhuka naho batamunaje kuko bigaragara ko yishe n'abandi benshi tutazi kuko umugore yigeze no kwisha umwana we yibyariye ubwo rero nuvuga ngo ibi yakomeje leta imushigikiye yabikoroye ubwicanyi akaba murashiye mu bantu abantu imitima yose yaruhuka mu gushaka kumenya niba uyu nyakwigendera ndetse n'uyu mudamu abaturage bari gushyira mu majwi hari amakimbirane bari basanganywe byatumye tunyura ku biro by'aka kagari ka Rukara kugerayo twasanze umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari Tuyisenge Jean Claude ntawuhari tumuhamagaye ku murongo wa telefone uku niko yadusubije amakuru se mwayakuye mu mudugudu abaturage ko bayafite
ego ego amse mdugo nubwo twari duhari ariko nabo bari bahari ariko makuru bayabaha nta kibazo ntabwo ari rero na iyo bahunda ibi byatumye tuvugisha Nyirabizeye Imana Immaculée umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rukara gusa nawe yatubwiye ko yoboye inama aratuvugisha mu kanya gato gusa ubwo ntiyongeye kutwitaba dore ko n'ubutumwa bugufi twamuhaga yadusabaga gukomeza gutegereza uyu munsi nibwo nyakwigendera yashyinguwe gusa nabwo ngo nta n'umwe wo guhumuriza abaturage wigeze agaragara ku irimbi abaturage bo bagakomeza gusaba ko uwagize uruhare wese mu gukora aya mabara yashakishwa ndetse akabiryozwa dore ko mu majwi yabo bavugaga ko inzego zishinzwe umutekano ngo zahise zita muri yombi abagore babiri nubwo inzego z'ubuyobozi twagerageje kuvugisha ngo zihamye iby'aya makuru bitahise bidukundira gusa iyi inkuru tukaba tuzayigarukaho ubwo hari icyatangazwa Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Kayonza. Ni mu ijoro ryake kuri wa kane aho mudugudu wa Rebero akagari ka Nyagatovu umurenge wa Mukararange wo mu karere ka Kayonza tuyishime na nkunda banyanga Isa bishwe n'abagizi banabi bataramenyekana babateye ibyuma aho bacungaga umutekano kuri depo y'inzoga yitwa Budeyi Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga ahabereye ubwicanyi bamwe mu baturage bavuze ko batewe impungenge n'ibikorwa by'ubujura bimaze gufata indi ntera kugeza ubwo n'abantu bari kwasiga ubuzima bagasaba inzego zishinzwe umutekano ko zarushaho guhangana n'iki kibazo ngo kuko n'igihe abaturage bafashe igisambo bakagishyikiriza inzego z'ubuyobozi ntacyo gihanishwa ngo bahita bamurekura icyo bo bakeka ko nacyo cyateza umurindi ibikorwa by'ubujura ndagije Imana Theoneste bakunze kwita Gaston ariko ikibazo cy'umutekano cyo nawe urimo urakibona ku bibere byabereye aha ngaha byaduteye ubwoba n'ibintu bikabije cyane ndeye mu ngenge muri Kayonza urebye bibaye ngombwa mwatuvugira mu bajura tukaba twabahosha cyangwa bagira bafata bakaba banamufunga cyangwa bakanamurasa urebye nibyo biteye mu ngenge cyane bashaka abashinzwe umutekano barenze ku kubyari byabaye kurabona ni iki ni kibazo gikomeye cyane kurabona ibintu byafashe indi ntera abana bari cana ubucyano ubwira na bari hafi hano kurumva birimo kubabira mu masaha akuze urumva ugera nyuma ya saa mbiri urumva bari ikibazo nawe ugenda wikana uvuga ati mwe na runaka yaza kumuhotera cyangwa akaba yagira ute yanyambura ibyo mfite ariko ndavuga ati ejo nzagenda ngaruka ejo nigenda bazankatira iyi minsi n'iyi nzayikora ntacyo bimubwiye kandi navayo azasanga baruharwa aho agiye agaruka ari metero urenzeho mu byo akora akafite ibyo akuye hejo so cyo umuntu mufata mukamujyana mukongerejo mukamutugarurira uwo muntu azagaruka ajya wamujyanye nzasigara cyo nzanange ndi ikibazo icyo cyose wenda cyo mukwiye gusobanura ho mukabyigaho kigakemuka mukaba cyo kintu mugomba kudufasha mu kumenya byinshi kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukarange Kabanda na Patrick yemeje aya makuru maze avuga ko bidasanzwe asaba acunga umutekano kurushaho kuba maso kuko iki kibazo cy'ibisambo gikomeje gufata indi ntera ibyo ahitwa kuribeko yo kwa Budeyi atewe n'abantu bataramenyekana banicaye abasekirite babiri ikibazo cy'umutekano ni amaronda arakorwa uretse ko nyine hariya abantu bacibwa mu ryahumye ni hafi ya sitasiyo ya polisi ni amanyarondo bakoraga harimo n'abasekirite ubwo abamenye uko biba bimeze naho ikibazo cy'umutekano baravuga ko ari ikibazo kidasanzwe kumenya yuko nyine ubwo niba hari uwapfuye Rwamagana hakaba hari babiri bapfuye hano i Kayonza bagomba kurinda umutekano nabo birinda bakamenya ko bagomba guhindura ingamba zo gukora uburinzi kuba nta munsi urashira hakozwe igikorwa cy'ubujura bagahitana uwacungaga umutekano kuri banki y'abaturage ya Ntunga mu karere ka Rwamagana nyuma bikaba bigaragaye no mu karere ka Kayonza kikaba ari ikibazo gikomeje gutera impungenge abaturage Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu kagari ka Nyagatovu mu murenge wa Mukarange ho mu karere ka Kayonza kugeza ubu nta n'urufaranga intete imwe y'urufaranga twigeze tubona
mugende mudukorera ubuvugizi akagari ka Ruganda umudugudu wa Ruhinga baze batwishyura aya mafaranga. Aba ni abaturage baho mu biro amazi waciye uturutse hazwi nk'umushaka mu murenge wa Rwimbogo kugera ku rya karindwi mu murenge wa Muganza. Aba bangirijwe ibikorwa byabo birimo imyaka ndetse n'ubutaka, aho bavuga ko babariwe bakabwirwa ko bazahabwa ingurane ikwiye none imyaka ibiri irashize ntayo barahabwa. Mu by'ukuri baza kubaka ikiriga ngaha barabanje badukorera inama batubwira ko hagiye kunyura imiyoboro y'amazi hari ibyizangiriza, ati ibyo izangiriza tuzabibarura tubishyure, ariko cyane cyane ahantu hubatse ikigega aho hantu niho hazabanza kwishyurwa mbere na mbere. Ubwo rero batubwiraga ko bazatwishyura mu gihe cy'amezi atatu, none dore imyaka ishize ari ibiri hari ikigega bahahaye igiciro cy'amafaranga 200,000. Noneho ibyo bindi izo mbuto nazo zangirijwe bazihaye agaciro kagera mu 50,000. Kugeza ubu nta n'urufaranga intete imwe y'urufaranga twigeze tubona. Ije bakatubwira duti tube turetse tugategereza, nuko kugeza na uyu munsi nyine nta kintu bigeze batubwira. Mugende mudukorera ubuvugizi akagari ka Ruganda umudugudu wa Ruhinga baze batwishyura aya mafaranga. Ejo bundi baraje ngo nitubahereze ngo ibyangombwa ngo bagiye kutwishyura, yemwe nta kintu batakoze. Twarafotoje udutabo twasako, twarafotoje amarangamuntu barajyanye, ndetse byanageze aho ngaho baravuga ngo twebwe twaribuze. Iyi pariseri ingana kunguko ntiyaturamubona umusore dore barayitwaye. Baraje baratubwira ngo tubahereze ibyemezo by'ubutaka, baragenda bakuraho ubuso bw'iki kigega baratwara, none ntibatwishyuye. Mwatubarije impamvu batatwishyura ari iyihe? Icyifuzo nuko bahabwa ingurane ikwiye nk'uko bayemerewe, cyane ko ahangaha hari ibiti by'imbuto bakuragaho amafaranga bafasha mu miryango yabo. Kugeza ubu twumva dukeneye indishyi z'ibintu byacu byagiye, ku rugero nk'indishyi y'ahangaha hubatswe ikigega, ndetse tukabona n'indishyi aho imiyoboro ibyo yagiye yangiriza. Turasaba ko mwadufasha mu by'ukuri tukabona ibyacu byagiye byangiriza. Hano ntabyazaga umusaruro cyane ngo ibi bitwe kandi murabibona, hahari ibindi, aho se hari ibindi, haharimo indimu zigera kuri ebyiri zareraga tubona mugenzi wazo. Mu by'ukuri nta n'amafaranga atanu twabonye. Turifuza iki cya mbere na mbere? Nibatwishyure ibijyanye n'ibyo bangirije ahangaha. Iterambere ryo turarikeneye kuko amazi ni meza aradufasha, ariko natwe batwishyure ubutaka bakuye ahangaha. Nawe nyine ngaho rero kugira ngo bakwangirize iki giti cyareraga bakampereza amafaranga 100,000, dore ubu ngubu na 30 ntibayamba. Kubera iki? Kubera itaka bagiye bacukura, ubu si hari igiti cyageraga, itaka bagiye bacukura bakarenzaho. Ahangaha iyi ngiyi ntikera ku mpamvu z'uko bayiciye imizi yose. Ibi ngibi nakagombye kubigurisha bikabona amafaranga nakoresha ikibazo runaka mfite, nkarihira umwana ku ishuri, ariko byose nta kintu na gitonyi ubungubu nakora. Ngena mudukorera ubuvugizi aba bantu batwishyuye, nimba aya mafaranga yaranaje uwo mushoramari yaduhereze. Umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe isuku n'isukura wasake mu karere ka Rusizi Ngamije Alexandre avuga ko hari ikibazo cyari cyabaye ko abaturage batari batanze ibyangombwa byuzuye, cyakora ngo ababyujuje bazahabwa ingurane ikwiye bitarenze itariki ya 30 Kamena uyu mwaka. Babasobanuriye ko nyuma yuko abakozi ba wasake bakoreye bongeye kugarukira mu mirenge harimo n'uyobowa Rwimbogo bukaguma amadosiye atayujuje ibisabwa no kujya kureba urutonde, kuko hari abaturage nabo barimo bishyuwe harimo n'abatarishyurwa, bose bakaza bishyira mu cyiciro kimwe kandi bitari byo. Rero nyuma yo kubisuzuma dosiye yabo numva irimo gukorwaho ku buryo mu mpera z'uku kwa gatandatu baba bagomba kubona amafaranga yabo, abujuje ibisabwa nta kindi kibazo kivutsemo. Nubamenye ko hari icyo twabivuzeho bihutira kongera kudutumaho batubwira ko hari ibintu bituzuye tugomba kongera kuzuza. Akimana Ernest, BTN TV, Rwimbogo mu karere ka Rusizi.